ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muke mu ngobyi tubwire amabara y'inkabiri aja gusa neza tubwire uko batsinda ibi bintu musaza wawe imbeba n'imbeba neke kendi imbeba mushinja wanje n'intaramse tubwire amazina yawe nitwa Nyamasoso Esther Nyamasoso Esther Estawe ngaho kurikira amatabungeri banywaga mu biraro bagiye kuryama bayitaga gute umubogo eh umubogo ndeba njewe nicyo kubajije ndeba ambaye amata y'umubogo eh amata kurikira cyakabiri rero kurikira cyakabiri undebe niho ni udahubuka mtu ayumva rwose n'ukomeza kureba hari abira kujije tuza ni kinyamurenge tukubaza kandi nikiri usanzwe wumva cyakabiri vugama ukabiri y'imboga z'ibihuru zakimeza zabagi wacu hari imbogeri nakaguruye okay komeza icyanyuma tubwire amabara y'inkabiri aja gusa neza amabara y'inkabiri uzi aja gusa hari umusengo nigaje dukomeze dukomeze reke kureba hirya no hino uzureba hano kuko ariho hasubiza nureba hariya ntiwumva neza bigutere gusubiza nabi kandi ibibazo biroroshye cyane cyane urabisubiza neza ikibazo tugezeho kiragira kiti kuboha insobeko mu kinyamurenge babyita gute kubo insobe ku kinyamurenge babyita gute nitegereze tugende ku kindi tubwire uzi gutsinda tubwire uko batsinda ibi bintu musaza wawe n'imbeba musaza wawe bamwitaga mushija wawe imbeba imbeba bayitaga intaranze tubwire kube ikindi kiragira kiti kubera iki tugira umuco wo gutsinda nuko kubera iki tugira umuco wo gutsinda ni ukubera ko umuco wa kinyamurenge tugira za kirazira hari amazina amwe ushobora kuvuga ugasanga ahuriranye n'amazina ya ba data bukwe akaba ariyo mpamvu dutsinda (tos)
Nyiramasoso Karan Hagati y'abagabo n'abagore ni bande bavuzaga impundu Na abagore Urakoze ikibazo cha kabiri Abagabo n'abagore ni bande babyinaga ni bande batambaga abagabo barabyinaga abagore bagatamba sa Esther kara iyo zange kubaza biroroshe mu birori by'amakwe abagore bacundaga gege subira mu birori by'amakwe mu birori by'amakwe iwacu murenge abagore bageza bacunda gege bacundaga ninjoro ninjoro gege abashitsi bamaze kuza ikindi kibazo tagere neza ikibazo reke kureba hirya ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muki babahekaga mu ruhu rw'intama urakoze washoje Mwiriwe neza madam. Makuru. Ni meza. Tugira amazina yawe. Kanyagi kundiro Beatrice. Beatrice we. Kurikira. Kurikira gose. Amata wongere banywaga mu biraro bagiye kuryama bayitaga gute amata abungere banywaga mu biraro bagiye kuryama bayitaga gute amata y'umwambogo eh umwambogo ikindi kurikire uvuga amoko abiri y'imboga z'ibihuru za kimeza z'abagi wacu za kimeza isogo karaja nuko gusa vuga ikindi cyanyuma tubwire amabara y'inkabiri aja gusa neza kigondo na musengo Beatrice
tegera ikindi ko kivuga kiravuga kiti kuboha insobeko mu kinyamurenge babyita gute uzureba hano ndukazure urebiri uzundeba nje hakubaza mbampaye nkubona nje uzundeba nanje Nukubo inya butatu. Aha. Tugende ku kindi. Uzi gutsinda? Uzutsinda? Tubwire uko batsinda ibi bintu. Musaza wawe. N'imbeba. Mushija wanje n'intaramze. Ikindi kiragira kiti. Kubera iki tugira umuco wo gutsinda no kubaha yego nyagikundiro karame hagati y'abagabo n'abagore nibande bavuzaga impundu abagore nibo bavuzaga impundu abagabo n'abagore nibande babyinaga nibande batambaga bose urabea ego uraberewe asana mu birori by'amakwe abagore bacundaga giheke ninjoro kagiheke mu majyamo ikindi kibazo ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muke ubishije kibazo ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muke ntabwo nkizi urakoze urakoze cyane mwiriwe neza mada yego makuru neza tubwira amazina yawe banyita nyanzanira eme inde nyitwa nyanzanira eme Eme kurikira yego amata abongere banwaga mu biraro bagiye kuryama bayitaga gute bagiye kuryama amata yiriwe tuje gukaka icya kabiri kiragira kiti vugamo kabiri y'imboga z'ibihuru za kimeza zabaga iwacu imbogeri akaraje ikindi aje cyanyuma tubwire amabara abiri y'inka aja gusa neza tubwire amabara abiri y'inka aja gusa tubwira amabara abiri birumvikana ariko tubwira amabara abiri y'inka aja gusa umusengo n'ikigondo ikindi kiragira kiti kuboha insobeko mu kinyamurenge babyita gute insibo
tunganya neza insiko insibo tugende uze gutsinda tubwire uko batsinda aya magambo musaza wawe n'imbeba imbeba bayitsinda intaranze musaza wawe bamutsinda mushinja wawe ikindi kiragira kiti kubera iki tubwire umuco wo gutsinda kubera iki tubwire umuco wo gutsinda dutsinda kugira kubaha nyanzanira karan hagati y'abagabo n'abagore ni bande bavuzaga impundu abagore abagabo n'abagore ni bande babyinaga ni bande batambaga abagabo n'abagore ni bande babyinaga ni bande batambaga abagore abagore barabyina abagabo bagatamba yego uraoneza eme yego mu birori by'amakwe abagore bacundaga giheke subira mu birori by'amakwe abagore bacundaga giheke cyangwa se mu birori by'amakwe abagore bari iwacu ruguru bacunda giheke mu birori by'amakwe abagore bacunda giheke iwacu muhira mbere n'ubuga arabari murenge na n'ubu hari abari iwacu muhira bashobora kuba bagicunda bacunda giheke bacunda mu gitondo kibazo cya kabiri ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muke mu ngobyi mu kigoma mu ngobyi urakoze hari ingobyi zitandukanye iba nkusobanura nimba ushaka gusobanura bageze babaheka mu mumpu mu bindi mu bigoma sawa urakoze Ngiriwe mada. Amakuru meza. Tugira amazina yawe. Nitwa Nyashimwe Francine. Francine. Karame. Tegera. Ni Francine Nyashimwe. Amata abungeri banwaga mu biraro bagiye kuryama bayitaga gute mwambogo kabiri vugamo kabiri y'imboga z'ibihuru zakimeza zabagi wacu imbogeri ni sogo cyanyuma tubwire amabara y'inkabiri aja gusa
Kibamba n'ikigondo. Francine. Karame. Kibazo kigira ikurikira kiragira kiti kuboha insobeko mu kinyamurenge babyita gute? Intsibye. Gutsi. Tugende tubwire uko batsinda ibi bintu. Musaza wawe imbeba n'imbeba. Niki kindi? Imbeba. Mushinja wanje. Intaramsi. Iki? Intaramsi. Niyo niyo mbeba. Niyo mbeba. Kubera iki tugira umuco wo gutsinda? Nuko abariho ababyeyi tutagomba kuvuga amazina. Hari ababyeyi bo mu rugo rwa babyaye umuhungu sinabo bavuga mu izina. Nashimwe. Karame. Hagati y'abagabo n'abagore ni bande bavuzaga impundu? Abagore. Urakoze. Abagabo n'abagore ni bande babyinaga, ni bande batambaga? Abagore baratambaga, n'abagabo batambaga. Kido ngasubiramo. Abagabo n'abagore ni bande babyinaga, ni bande batambaga? Ni bande batambaga, ni bande babyinaga? Abagabo baratambaga. Abagabo barabyinaga, abagore bagatamba. Sorry, nabitanze. Francine. Karame. Utegera ibibazo, ureke gutegera abari ku ruhande. Mu birori by'amakwe abagore bacundaga giheke. Umvishije ikibazo? Subiremo gato. Ngiye kugisubiramo utegere twihute. Mu birori by'amakwe abagore bacundaga giheke. Nijoro. Kagiheke. Kasa hagati ya saa mbiri na saa tatu. Ikindi kibazo, ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muki? Wumvishije ikibazo? Nacumvise ko ndabaza kugitekereza. Ngaho gira vo. Kiraza neza. Ngobse. Urakoze. Undi naze. Niko babyeyi mwebwe abari aho ngaho mwa babyeyi timubona yuko mukoshesheje uyu mubyeyi, timumubona ko mumukoshesheje icyo yari yamenye ngo mwamirize butuma kire karacica, timubibonye? Rwose nimwiyubahe, mutuze, muceceke, mukurikirane, nibyo byiza uko ko muramuhemukira cyane. Murakoze. Mwiriwe neza madam? Amakuru? Mese. Okay, witwa nde? Witwa Nyangeni Beatrice. Eh? Huh? Nyangeni Beatrice. Nyangeni?
Beatrice kurikira fose wiyemerewe neza n'izuhagarare ureba hano cyo gutesha umwanya amata bungere banwaga mu biraro bagiye kuryama bayitaga gute Mhm. Tuje ku cyakabiri. Vugamo kabiri y'imboga z'ibihuru za kimeza z'abagi wacu. Hari imboga iri. Mhm. Na karaja. Mhm. Na kagurufi. Icyanyuma tubwira amabara abiri y'inka. Aja gusa neza mabara amabara abiri y'inka aja gusa Ariyo kigondo aha nakirari nikirayi kako mzumva muraho Beatrice karam zukurikira witondo ukurikire neza ibibazo biroroshye cyane cyane ikibazo tugezeho kiragira kiti kuboha insobeko mu kinyamurenge byitwa gute tugende ku kindi kiragira kiti tubwire uko batsinda ibi bintu musaza wawe cya kabiri imbeba Imbeba bayitsinda intaramze. Musaza wawe. Mushija wanjye. Tugende ku kindi. Kiravuga kiti kubera iki tugira umuco wo gutsinda. No kubera iki dutsinda. Kubera ko ari umuco wa kinyamurenge. Kubera iki tugira uwo muco. N'indangagaciro niko kinyamurenge. Nyangene. Karande. Hagati y'abagabo n'abagore ni bande bavuzaga impundu. Ni abagore. Urakoze. Abagabo n'abagore ni bande babyinaga ni bande batambaga n'abagabo ngo subiremo kandi kandi nditonda utegere kandi uhumure uranaberewe cyane abagabo n'abagore Nibande babyinaga nibande batambaga Abagore Beatrice Karam Mu birori by'amakwe abagore bacundaga giheke mu birori by'amakwe abagore bacundaga gege mu gitondo ugacane mu gitondo mu gitondo ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muki mumbe mo imbe mumpu babahekaga mumpu Onde yinjire? Mwiriwe madam. Ego. Amakuru? Meza.
Tugira amazina yawe? Nitwa Marora Divine. Ha? Marora Divine. Marora Divine. Divine we. Karam. Amata abongere banwaga mu biraro bagiye kuryama bayitaga gute umwiriri cyakabiri vuga amokabiri y'imboga z'ibihuru zakimeza zabagi wacu imbogeri gisusa amabara y'inka abiri aja gusa aja gusa aja gusa hariho mukara nakirai ni nakirai chance karam tegera hano kibazo kiragira kiti kuboha insobeko mu kinyamurenge babyita gute kuboha tugende ku kindi kindi kiragira kiti tubwire uko batsinda ibi bintu musaza wawe mushija wange imbeba ntaramze tugende ku kindi kubera iki tugira umuco wo gusinda kubera iki abanyamurenge tugira umuco wo gusinda subiza nokuba nyamuneze karam hagati yabagabo n'abagore nibande bavuzaga impundu abagore urakoze abagabo n'abagore nibande bakundaga kubyina nibande bakundaga gutamba wanumvise abagabo n'abagore nibande bakundaga kubyina nibande bakundaga gutamba abagore chance karam mu birori by'amakwe abagore bacundaga giheke umvishije ikibazo mu birori by'amakwe abagore bacundaga giheke bacundaga giheke ntabwo nkizi ikibazo cya kabiri kiroroshe ntutinye ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muke mumpu zihe ntabwo zi vuga cyane na mikoroma gisubiremo rimwe na mikoro twumve impuziki impuzi nta urakoze
washoje uraberewe cyane mwiriwe neza madam amakuru nameza sawa tuvugira amazina yawe amazina yanjye banyita Yvonne Nyamboneka nyina mboneka Yvonne kurikira ivo amata abongere banywaga mu biraro bagiye kuryama bayitaga gute umumwambogo eh umumwambogo aha icya kabiri uvukamo kabiri uvugamo kabiri imboga z'ibihuru zakimeza zabagi wacu zakimeza eh hari imbogeri eh nakaraje eh icyanyuma tubwira amabara abiri y'inka uzi aja gusa hari umusengo n'ikigondo ivu kurasubiza neza ko insobeko mu kinyamurenge babyita gute urebe hano gutsirika gutsirika tugende kukindi tubwire uko batsinda ibi bintu musaza wawe mushinja wanje imbeba intaranze kubera iki tugira umuco wo gutsinda nuko garagaza kubaha badukuriye sawa Nyamboneka Karame Hagati y'abagabo n'abagore nibande bakundaga gutamba kuvuza impundu n'abagore Abagabo n'abagore nibande bakundaga kubyina nibande bakundaga gutamba n'abagore Ivo uraho yego mu birori by'amakwe abagore bacundaga geke samunani z'ijoro ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muke ngobzi mu ruhugwa intama urakoze ubundi Tutuze twumvikane barasa na Mwiriwe neza madam Amakuru neza Tuza kandi yigirize mikoro ifate ngo nyifashe Bon Amata bungere banywaga mu biraro bagiye kuryama bayitaga gute Umumwamboko Amazina n'abuze ngo ninde? Mutima Joyeuse. Eh? Mutima Joyeuse. Mutima Joyeuse. Joyeuse we.
tuje gukinda ikibazo vugamo kabiri imboga z'ibihuru zakimeza zabagi wacu angahe eh angahe abiri amoka abiri imbogeri uh-huh. igitiga komerezaho tubwire amabara abiri y'inka aja gusa ikigondo ikigaje bikomeze joyeuse kuba insowe kwiwacu mu kinyamurenge babyita gute kuba insowe ko mu kinyamurenge babyita gute dukomeze ikindi tubwire uko batsinda aya magambo musaza wawe mushinja wanje imbeba intarambye kubera iki dutsinda kubera iki tugira uwo muco wo gutsinda iwacu impamvu dutsinda ni ukubera ko akenshi wakazusanga hari amazina twitwa ugasanga duhujije na badata bukwe cyangwa se bamabukwe sobanura neza kubera iki ni impamvu kidutsinda ni ukubera ko ari umuco wacu wa kinyamurenge kubera ko hari igihe wabaga hari nk'izina ugasanga uvuze nka sobukwe cyangwa nyokobukwe mutima abe hagati y'abagabo n'abagore ni bande bakundaga kuvuza impundu n'abagore abagabo n'abagore ni bande bakundaga kubyina ni bande bakundaga gutamba n'abagore icyo kibazo muze musobanura mugaragaze gusobanura n'abagore bakundaga kubyina no gutamba mutima kara mu birori by'amakwe abagore bacundaga gihege mu birori by'amakwe abagore bacundaga gihege kugira gute gucunda gucunda uzi gucunda oya tuzi gucunda mu birori by'amakwe abagore bacundaga giheke icyo sinkizi ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muki mu bigoma iyegereze mikoro twumve ibintu by'ikizungu bitaraza abagore bahekaga abana muki mu bihu subiramo rimwe ugire vuba urakoze Turashoje.